Hello, turabasuje mwese muri hamwe na Dr. Phone Seti. Uyu munsi ngiye kubigisha uburyo warinda file yawe gusibwa na Windows Security Defender kwa kundi ushyiramo app runaka cyangwa file software yawe ugasanga bayisibye. So iki ni igice cya 25 kuri software setting. So urategereza nihaza pop-up ukande kuri yes. Nabari pop-up kubaza niba wemeye window kwa accessing a computer yawe Windows Security. Shyiramo file cyangwa se option folders. So reka dutangire kuri file noneho turasoreza kuri folders cyangwa se option. Thank you.
Windows Security Defender ntabwo izigera igenzura izi option dushyize aha cyangwa izi file kuko twamaze kuzishyira aho ibujijwe kwirwa ziscaninga. Thank you for watching. Remember to subscribe to this channel. Bye bye.